Hanyuma y'ibyo Abamowabu n'Abamoni hamwe n'Abameunimu batera Yehoshafati bajya kumurwanya. Shafati umwami w'Abayuda muramuzi. Maze haza abantu babwira Yehoshafati bati haje ingabo nyinshi ziguteye ziturutse i Siriya hakurya y'inyanja kandi dore ha bageze ihasasonita mari ariho enigate. Ibintu bine nibyo bakoze kugira ngo bakire abanzi babo. Ibintu bine kugira ngo bakire abanzi babo nibyo ngiye kuvuga, kandi by'Imana na mahame ntajya hinduka. Ngoda kubibwira abantu kw'Imana tigira amaranga mutima, aya ntama imosigira kuvibayeho korome. Reka dukore ibintu bine turebe ikiri buvuke. Icyambere, ngo bihata gushaka mu maso h'Uwiteka, bashyiramo agatege, bongera imbaraga zo gushaka mu maso h'Uwiteka. Uzi impamvu nuzajya ubona bikomeye, uzirinde kureba ibyo bikomeye kuko ntacu bihinduraho. Nibigukomera, niba kugota, hindukira urebe mu maso h'Uwiteka, ari ushaka wenyine. Turi kumwe tuvuge haleluya. Narabyanditse mu gitabo cyo kubahoka, ndavuga ati hame ni irihe? Iyo urebye Imana yawe otomatike ihita ireba ibibazo byawe, ariko iyo urebye ibibazo byawe Imana ihita ikureba wowe. Ntibigukuremo ariko ntubigwamo ariko ntubivamo. Muranyumva neza? Iyo warebye ibibazo byawe Imana igira gute? Ihita ikureba ngo ibikurindiremo ariko ntibigukuramo. Tubigwamo ariko ntubivamo. Kubera ko nibyo uri kureba urashaka ngo bitsindwe bitsindiwe mu maso yawe, ntibishoboka. Ariko igihe cyose wahindukiye ukareka kureba ibibazo ukareba mu maso h'Uwiteka, Uwiteka nawe ahita areba iki? Ahita areba ibibazo byawe. Njyewe murebe nawe andebera iki? Andebera ibibazo nuko byubatse. Iyo abirebye bihita byibwiriza gutoroka no gusohoka no kwibagirana aho hantu, bikavuga ati yewe uwo twateye siwe, uyu siwe ntashobotse, kuko turi kumwataka tukarebwa n'amaso aruta yandi maso. Ntidushobora kuyihanganira. Rero igisigaye nuko twibwiriza kuhava, nuko byubatse. Umurebe hari umurimbyi wo mu gitabo warimbye neza sembe yagihe kera yirutse abacuranziga nabo ni nk'abapastori, ubu nawe kera yabagiye gucuranga ahandi. Reya ncurangiraga kera akiri muto cyane cyane nkamuzengurukana mu biterane byo mu ntara. Turi kumwe tuvuge haleluya. Okay, n'indirimbo yo mu gitabo ntayo nzisaba, nangiye kuririmba no kuyivuga gusa. Hari indirimbo yo mu gitabo navuze ibimfita numve ndayibutse, zivuga ngo kumuhanga amaso iteka bizankiza iki? Intege nke, hanyuma shira ubwoba, shire n'ubute, nyuma nzagire gute? Kubera ko nakoze iki? Ko namuhanze amaso gusa. Bizankizi intege nke, shira ubwoba, shire n'ubute. Ariko iyo warebye ibibazo urahagwa. Uzi ko abantu bapfa hataragera ko bapfa, bagashira hataragera ko bashira, kubera ko ibibazo byabarenze nibyo bari kureba. Reka mbakarorero ka Bibiliya, abantu bake bantangaje muri Bibiliya.
iyo dusoma bibiliya twe tubwira ngo ni ibintu byikoze gusa ngo barabafata ngo babasugunya mu itanura ryiki ry'umuriro ngo ariko ngo umuriro ntiwagira gute ngo ntiwabatwika twe tukagira ngo ni normale ni ibintu byikoze no barababwiye ngo nimuhakane baravuga ngo no ntiduhakana nimuyireke iyo mana musengiri yadushinze hariya baravuga ati iyi ishinzwe n'amaboko y'abagabo n'abagore ntidushobora kuyisenga turasenga itararemwe ahubwo yiremye barabwira ati aha murabyanze turabyanze nimwongera umuriro barawongera ngo barangize nimushaka abanyembaraga bazana ibisore birabafata ngo birabashorera barabamanukanye babatwara he mu muriro kuva babagezeho kuva babamanukanye ntibigeze bareba umuriro na gato ibanga ni irihe ntibigeze bareba iki barinze bawugeramo batareba umuriro amaso yabo bayahanze nde Uwiteka Imana yabo kandi babafashe bari baherutse gusoma bibiliya gusoma ibyanditswe byari byaranditswe na Yesaya barangije gusoma igitabo cya Yesaya barafatwa babafata buzuye iki buzuye ibyanditswe uzatinya umuntu wuzuye ibyanditswe uzatinya umuntu wuzuye ibyanditswe ntajya apfa gushoboka batsa umuriro agahita avuga ngo biranditswe ngo ninyura mu muriro ntituzasha n'ibirimi byawo ntibizagira gute ntibizadufata n'Uwiteka wabivuze bagahita muradukangisha imiriro mwe iyaba mwari muzi ko natwe turinda imiriro dawa ya moto ni ushaka kuzimya umuriro uzimisha undi muradukangisha umuriro oya biranditswe ngo nugera no mu muriro n'ibirimi byawo ntibizagira gute ngo barangize arabango ngahe niwe turi kureba ngahe nimutushugunyeyo ngo bamurebe abarebera umuriro ngo bawugeremo basanga umuriro ni ikiguruguru kidatwika gutwika byakuwemo n'amaso yishobora sema haleluya ndebera umugabo akoze ikosa rijya rintangaza muri bibiliya ni intumwa y'imana petero yesu aramubwiye ngo aravuga ati kuriya ni dayimoni aravuga ati ntabwo ndi umuzimu ndi yesu petero ati nimba uri we ntegeka nanje ngende hejuru y'amazi ngusangaho yesu ahita aramubwira ngo ngwino we ngavuga atyo petero ava mu bwato atareba amazi areba nde areba yesu igihe cyose yarebaga yesu yahise areba iki amazi abi kaburimbo petero yagendaho areba ari kureba yesu atareba amazi ikosa yakoze ryantangaje ngo agere hagati y'ubwato na yesu dore yasize ubwato dore aho yesu ari ntaramugeraho petero akura amaso kuri yesu areba iki areba amazi kuyareba yegari kwirata kera tutangiye kuvuga ngo buriya buzasuba bunyigereranyo bwa yohana buzavuga ngo turangana vreme ba matayo muzasubire muvugemwe murabona ko nayagiyeho ngo areba amazi yesu ayakuraho amaso yesu areba nde areba petero aba ariwe ureba iki amaso amenya ko amaso ari ayande ari aya petero ko aya yesu yagize ate yavuyeho amazi ajya avugana arabwirana ngo amaso si aya yesu ubu ko turarebwa nande ayimuhengeri abwira ati mumutwohereze ino mumumanure mumukurure muhinduke amazi mabisi petero yagiye guhindukira
agaziriye fo yagi sha ari kwico nkundira imana yacu Kristo ngo amukurikiza amaso amukurikiza iki amaso ariko ntibyamubujije kumiragura amabase y'amazi yagarutse yanguye nk'amabida ngahe akadakageriri kubera iki gukura amaso kuri Yesu Petero ngo asengera imuhengeri aravuga ati cyampa ngasubira guserutsa gatwe hejuru nzareba uriya mugabo sinzongera kureba ahandi kugeza mfuye kumahirwe arasimbuka ngasimbuka umutwe uraseruka ngusaruka ahita araturuna areba Yesu ahari akireba Yesu Yesu ahita areba iki areba amazi amaso amerate abo muhanda w'ikaburimbo arakomera Petero ayagenderaho ariko areba nde yaravuze ngo nkazongera kureba hasi bazonca umutwe nzakureho wa mugabo nindo nyumva avuge ngo haleluya iby'Imana nuko byubatse nuko byubatse uyu mugabo abonye ko bagoswe ibanga dushake mu maso hu ibindi tube duhagaritse dushake mu maso hu nimubona turahabonye murareba ibitangaza biza kuba kubanzi bacu ibanga rikomeye abantu benshi batazi igihe bikomeye wireba ibyo bikomeye shaka mu maso maso huwiteka icyakabiri nyuma y'ico gikurikiraho kurya bose abwiye abayuda ngo mwese n'abana banyu mumanuke nabonka mubamanuke muze cyo gushaka amaso y'iteka baramanuka arabamanura bose ngo bageraho baje kuyisenga aho bajya kuyishakira arababwira ngo umuntu wese apfukame kandi tubanze twihane ibyaha byacu n'ibya ba data n'ibya basokuru bose baratura baravuga ngo twakoze ibyaha na ba data na basokuru turakugomera dukora ibitari byo uraduta nimba abanzi batugose nta giha abanzi bigeze kubagota mu gihe cyose babaga bahagaze muri presence y'Imana nta na kimwe ariko igihe cyose bavaga mu bwiza bw'Imana automatic abanzi barabyibwiraga ko nta burinzi bagifite ikiremwa muntu cyose igihe cavuye mu bwiza bw'Imana nta burinzi bwa buriho Ntibi nakeneye ngo hagire uvuga makuru isi y'umwijima yonyine itubimenya kudakingiye iwawe harangaye ariko igihe cyose uhagaze muri presence y'Imana isi y'umwijima imenya ko uburinzi buhari utavogerwa bose barihana ibyaha byabo n'ibya basekuru nyume bwira ikindi gihinduka ntikizanahinduka umuntu wese ushaka mu maso y'Imana cyambere numwete wo gushaka hiri icyakabiri uyishakisha kwihana gusohora ibyaha n'ibisa nabyo kuko Imana irera nuje kuyishaka n'ibyahira guhitana yabwiye Mose ngo umbonye ajya arapfa gute tishagwa n'abamarayika murabizi ko nta byaha bagira kuko ntibatuye ino ariko kubera kitabizera ko ntabyo bafite yababujije ko bayireba kwanga ko bashaka kwibesha bakayireba bafite ibyaha bagafiraho bituma ibahama babatandatu abiri yo gutwikira mu maso muzayahoze mu maso mutandeba muramye uko mushaka umunsi mwandeba hari akantu kabariho murapfa nuko babayeho nico kibatunze nuko bayiramye batayireba igihe cyose ushaka kumanura icyubahiro n'ubwiza bw'Imana kuyijya imbere ujyanayo guca bugufi no gusaba imbabazi kunda kubwira abantu aho gusenga Imana nyisaba ibindi cyane ahubwo nayisenga nyisaba ubusabane cyane no kwihana ibyo bituma inyegera kandi inyegereye ikemura ibindi ho ntabiyibwiye ariko iyo nyisaba ngo ngwino bikemure nibereye mu bifuti ntibasha kunyegera ariyo ntiza ari n'ibibazo ntibikemuka
nicyo gituma n'abantu benshi basenga bapfuye bakaruha bakagwa abandi ibintu byaracitse bene uko ngo ko barasengera iki mana bimpe mana bimpe nabisengeye imyaka 15 ndabibura ariko ubu maze imyaka 11 ndasengera icifuzo canje n'urugo rwanje na kimwe muri iyi myaka niho nasubijwe birenze ibyo nigeze nibyo narose nta bisengeye kayibwira toke ico nshaka ni wowe nge nawe twigumanire tugendane namenye ko ico nshinzwe nuko gusaba kubwiza bwawe tugumana naho ibindi we ushinzwe kuntunga no kumbeshaho kandi na bibirira byemeza ko wirahiye ngo Dawuda arabivuga ngo uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzagira gute narangiza nkabwira Imana ngo nimba bungeri bariya binkazanya zo mu mutara na bariya binkaza hehe zimurenge na zambarara nazibonye na mubende nabonye ari bitangaza by'inka benu barya baziragira bambaye ibibutura baciyemo n'imipanga ajya amenya kwinka ishonje ibiryo ubwatsi akayiha yasonza amazi akamenya ko ifite inyota itamuhamagaye mu izina itamuhamagaye ngo inyota iranye akayireba gusa igirwara akamenya indwara yarwaye itabivuze ndavuga ngo waba uri umwungeri gito kugeza utamenya ibiri mu ntama zawe ahubwo intama zaragucitse cyangwa intama zariyoboye hari abantu biyobora iyo myaka nayo nayikiyemo yo kwiyobora kumva ko nabikora nagira gute kumva Imana benuko ariko ubizi neza aravuga ngo icyo nshinzwe ni ukugukiranukira no kukubaha ngahagarara mu bushake bwawe ahasigaye ukantungana n'abana banjye tukabaho neza kugeza ku iherezo kuko dufite Imana ikora ushaka gusubizwa vuba anyura mu irembo ry'imbabazi icyo gituma nkunda impumyi yitwaga Bartimayi umugabo wari Yeriko yumvise ko Yesu aje baravuga ngo Yesu hosana hosana mesiya ahita aravuga ngo mwimumbwira ejo azanyura he baravuga ngo bavuze ko azanyura i Yeriko gihita kija gutegera ku muhanda w'i Yeriko kirahirirwa kimutegereje giteze amatwi amaso ntareba hanyuma abahita abandi baza kavuga ngo we ngo Saidiya munsigira ibikeri mwebweho nzi ko nta kindi mushoboye bakamuha ngo yumve ikora sivuga ngo hoziyana hoziyana mesiya ahita gihita kirahaguruka abandi bose cyababwiraga cicaye ngo cumve ko ari Yesu ahita arahaguruka amaze guhaguruka yumva indirimbo ziraje ngo yumve ko begereye bari gutambuka ahita arahaguruka ararangurura undebera igitangaza intego y'icyari kimwe kimubabaje kwari ukutabona ariko aravuga ati nimuhamagara ngo Yesu mpumura ndakurahiye aranyura hatampumuye kuko n'izindi mpumyi ziye ariko ntiyazihumuye yazinyuzeho zari zuzuye umujyi ntiwari mwimwe icyo yakose niki ahita aravuga ngo reka muturuke mu mbabazi niho hajya hamukurura kurusha ibindi byose ahita aravuga ngo mwana wa Dawidi mbabarira kirongera mwana wa Dawidi mbabarira ngo avuga atyo Yesu amakorasi yose baririmbaga babona arayataye arayabasigira babona arahindukiye Yesu ngo ahindukire ikorasi barazihindukiza arababwira ngo nimuziceceke mwe muziretse arababwira ngo ahubwo nimumuhamagare uwuri uwo wagisishurirwa icyambere yamenye ko ndi mwene Dawudi icya kabiri yansabye imbabazi yamenye ko ari cyo cyanguye mu ijuru
iyaba ari ugukemura ibibazo byanyu nari kubikemura ndi mu ijuru, ariko kubababarira ibyaha byanyu byansabye ko ndivamo nkaza. Usabye imbabazi abakoze kuri mission yanzanye, nareka ibindi ariko sinamureka. Ahita arabwira ngo nimumuhamagare, bahita bariruka bajya bose bamutukaga n'abamusunikaga bariruka bose bahinduka ba protokolo ba Petero n'abandi. Ati we tukugiriye imbabazi ngwino, mwebwe murazigize, hari abantu agufasha akantu gato agahita bumva ko yabaye igitangaza ngo yaragufashije. Iyo ataba data wamuhaye uwo mutima ngo amukonjorereho ntacyo yari gukora. Ati ngwino araguhamagaye, bose baraprotokoye ngo amugere imbere, baramuvuga ngo hagarara wamugezeho. Yesu amuhagaze imbere ngo arangize, Yesu ahita ashaka kumva icyo yavugaga, aramusa ngo Bartimayi urashaka ko ngukorera iki? Bartimayi aravuga ngo ubwo yahagaze agakata, ibyo kumbabarira byarangiye, ibyo kumbabarira byarangiye, ubureka noneho mubwira ikindi, sinsubiramo kuko icyo navuze cyamugaruye, ubureka mvuga ikindi kindemerere. Ahita aramubwira ngo ndashaka guhumuka ngo ndebe. Yesu ahita aramubwira ngo humuka ubu nyine. Bartimayo babona arahumutse, ahumuye ngo arebe, ariko nta kintu cyiza nko guhumuka bwa mbere ugahita ubona Yesu utarabona ingurube ngo ubone iki, ngo ubone imbwa n'ibiki, wahumuka ugahita ubona Yesu bwa mbere. Iyo Bartimayo atanyura mu mbabazi, nta Kristo yari kuronka, anyura mu camusanyi, gituma Yesu akataragaruka. Amugeze iruhande abona kuvuga ikibazo afite. Aba bantu ni abahanga narabemeye cyane. Yoshafati, mwihane ibyaha, barakubita ibyaha byabase n'ibyabasekuru barahondagura barabirangiza. Babirangije bakora ikintu cya gatatu arababwira ngo ubu twese ubw'Imana yatweretse mu maso hayo ikabitubabariye, mureke tuyibwire ikibazo dufite. Batangira kwibwira ngo si wowe Mana iri hejuru y'abami bose b'abanyamahanga, bariya baje kutumara ese bo ntubayobora? Bariya bari mu bwami bwande, ko tuzi ku isi n'ibiyirimo ari ibyawe, aba baratumara gute kandi ubategeka? Icya gatatu ni iki? Gusenga no kwinginga. Bageze aho bashiramo n'amafungo. Iyo ushaka gusenga, usenga uvuga, ugasenga upfukamye. Pozisiyo bakoresha zo gusenga ni 9, ariko byibura uko bigenda kose senga umubwire, nurenzaho winging. Nyuma yo kwinginga ugomba kwinjira mu rwego rw'amafungo, bahita barisonzesha, ibiryo barahagarika, baravuga ngo ntituri burye tutarabona ubutabazi buvuye ku Mana bwatugeze, ntidushobora kubirya. Barasenga bayamaramo yose ngo bayarangize. Yehoshafati arababwira ngo munyumve, niba ari ugusenga twasenze, niba ari no kwisonzesha twisonzeshe, ntako tutagize, ariko mureke dushake ikindi cya nyuma kiruta ibyo twakoze. Dushaka ikintu kiruta ibyo, ahari Imana iratabara. Yehoshafati arababwira ngo nta kindi cyayikoraho kurenza ibyo twakoze, keretse kuramya no guhimbaza Imana. Niba mubyemeye duhagarika ibindi byose, twegeranye turirimbira Imana. Ngo ashira ahamagara abaririmbyi bose, abasafu n'abakora n'abaki, arabegeranya bose, abwira umuyobozi w'abaririmbyi ngo urabizi, guhera ubu ni wowe ugiye kuyobora urugamba,
kuko intambara yacu titurwana nk'abariya, kuko twebwe turwana ukwacu, kuko intambara yacu atari nk'iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga nubwo zidasa n'iz'abandi. Bazanye intwaro, dutore intwaro. Abakizwa mugira iryo kosa ry'ababavuga mukabavuga, ry'ababatuka mukabatuka, ry'ababanga mukabanga, ry'abagira gute mukabikora. Ibyo sinshobora kubikora. Kuva mbishuriwe ibya Yesu, unyanze mukunda kurusha uko namukundaga. Mfite njye n'abampe munda kampe mukira ku rwego rwandu yakwicisha agatanga n'ibiguzi, hanyuma Imana ikagira neza ikabigukiza. Nyuma yabyo birangiye akagira ibibazo bikomeye, ndabyibuka. Umwe agize ibibazo arahunga mu gihugu cyabo baza hano, aje hano mu buryo bukomeye, bene uko byabarenze ibyababayeho iwabo. Hanyuma ntiharashira imyaka ibiri ampe mukira mushakira inzabamo yabuze haba n'abana be, ataransaba imbabazi, tutaranahura, ni mwene wabo twavuganye duhuye mu mujyi. Nazo makuru banaka bariye ngo barahunze barino barihe ngo babuze naho baba, baracari ku muntu ubafite aho. Tereka nkwereka ahantu mahamagarira umuntu abampeyira inzu, bayiba mwamezi yose tutarahura nkasaba imbabazi. Icyo yakoze kizwi na benshi, wo wakibaza akoze Imana bose bandi Rwanda ya rabizi. Rero no mu nyamakuru nibiki bya nzabibisi byaciyeho. Ariko ndavuga ati nimba Yesu yaragiriye neza abamwica, uwamuteye icumu rya nyuma ryamwishe, uturaso twa nyuma twa Yesu twahumuye ijisho rye, uranteye ngo mpfe, reka nguhumure. Uturaso turasimba tugwa mu jisho rye ripfuye rihita rirabona, arambika icumu hasi. Niwe warahiye aravuga ngo ni ukuri, uyu yari umwana w'Imana. Sema haleluya. Ntibakabange ngo mubange, ngo niba batuka mubatuke, niba gutuka bahesha umugisha. Iyo ukoze ibyo otomatik intambara Uwiteka niwe uyirwana, wewe ntiwabukirwanya. Ariko iyo ukoze nkawe irabareka mukirwariza mwese muri bamwe. Nuko byubatse nimenye kabisa urushunda gatuza amugira uko ashaka. Ariko nimba uhagaritse byose mukanshaka, urakora ikinyuranyo nabo. Bazanye amacumu n'ingabo barabagose, amashar de komba y'icyo gihe barayafite. Hanyuma undi aravuga ati turwanye nkabo baraturusha amaboko, ni na benshi kuturusha. Mureke dukore acte prophétique, dukore icyo tutigeze dukora. N'ubundi n'icyo Imana yaturemye gusa ngo tuyihimbaze mu isi yabariho, nta kindi Imana yaturemye. Ijuru yarihaye abamarayika ngo bayiramye bari mu ijuru aho yicaye, irema umuntu imushyira ku isi aramirizaho ibirenge byayo biri. Urufaya ku isi urufaya he? Kandi mu ijuru uko mu isi badahaga, uko mu ijuru badahagarika, ariko no mu isi batagira gute badahagarika. Muzi ngo isi zihagarika, nta munsi n'umwe isi yahagarika kuramya Imana, nta n'isaha imwe ishobora gushira ntabari kuramya Imana mu isi, ntibibaho. Umunsi hagira isaha itakara, iyo saha haba amadega, isi yagira ibibazo. Nicyo gituma Imana byatumye ikora utuntu tubiri kugira ngo izagumane abayiramye tubiri. Icya mbere yahise ivuga ngo guhera uyu munsi ndarema umuntu ariko murema ari umwe, abasigaye bose mbasuke mu nda ye, kandi bose nari mbasanganwe bangana bose narabaremye. Irema Adamu niwo munsi nawe yakuremye, niwo munsi yandemye twese. Umunsi umwe na Adamu mu minota umwe ikubita aho ngaho mu mugambi wayo. Ariko ngo ije kugira ku isi isohora umwe, abandi bose batekera muri we.
hanyuma iravuga toke kugira ngo abandamye batazashirira rimwe mwisi abazajya baza baze babyara abandi aho bano bananiriwe bashaje batakibasha kweguka ngo bandamye aba babyaye bagire gute aba bakomeze kumpesha icubahiro no kundamye aho bazananirirwa nzabanyuza mwabandi abo nabo bagire gute abo bakomeze kundamya no kumpesha icubahiro singubeshe suko imana itari kutuzanira umunsi umwe yari ibishoboye nimba utanabizi neza iso wakubyaye nyoko wakubyaye muri impanga zingana zinganya n'iminota tanu umunota nyoko na so bakurusha mumana mutaraza kwisi mwari mwicaranye yo mwese ariko ngo muje kuza mwisi ifata bamwe batekera mu bandi iravuga mugende mwe aho muzananirirwa bariya nabo bazasohoke bakomeze nimba ubipinze ushake nimero ya Yeremiya umuhamagare mu gice cya mbere yaravuze ngo nakubumbiye mu nda ya mama wawe nakugize umuhanuzi ntaragushira mu nda utaragera mu nda ya mama wawe nari narakugize iki none se Yeremiya yabaye profete nyina atarashakwa Poro we nonongo aje kubyica abaefeso rimwe gatatu kane aravanga imana yadutoranyirije muri Yesu ngimfatiro zisi zitaragira gute mbwira ukwegereye ngo nisura yiruta ahubwo isi ni ikintu cyakuremewe isi iriho ku mpamvu zanyu iyo mutabaho ntiyari kubaho ariko isi yabaye kreye kubera ko muhari imana ishaka kuyibashiraho yandi bivuga ngo isi ni yanyu mwebwe ntimurabayo iyo uyituyeho ntumenye kuri bose wayo ikubera bose iyo ikuyoboye irakuyobya ikakwica rubi kuko siyo yahawe iryo tegeko iri kuyobora injiji itarimenye ariko iyo wisobanukiwe uba ufite amahirwe yose yo gutanga itegeko ku isi ikaguha ibyo ushaka kuko iwemera ku isi hari ibyo ikwima kandi isi yarakuremewe n'ibiyuzuye byose byarabaremewe imana ituremera iki ikintu kimwe kuyiramya byonyine gusa ngo tujye tuyiramya uwasaraye n'uwarusha agenda totora imbuto zose arye arya mandarene arye amatunda arye ipapayi arye mbarize ukwegereye ngo kubera ikutaka ibirya byagenze gute habuze iki ngo mubirye kandi ari mwe byaremewe impamvu ni imwe gusa ibyo biba kuba atarisobanukiwe batazi ko ari ibyabo basigaye babyita iby'abazungu abandi bakabyita iby'ababosi kubera kutisobanukirwa ngo umenye ko ari ibyawe bahindi filozofi iyo ibiryo byese bikabona ntubiriye bigira agahinda kadasobanutse kuko abari kubirya bo byatumweho batabibonye kandi bikaba bifite ubwoba ko uwabiremye azabibasa ngo ko nabohereje ngo nakazabarye byagenze gute ngo areke kubarya nindi unyumvise avuge haleluya bifite ubwoba ko bizabaswa bihanirwe ko mutabiriye kandi byari byaraboherereje none si ikibazo ipfirahe uko muvuga ngo murabishaka niyo marira nabyo bifite bibashaka isengesho ry'ibiryo byose mwisi biba bisenga mana uduhuze nabo waturemeye niryo sengesho gusa hanyuma namwe mukirwa ngo ya deja hari bimwe wikuyeho uvuga ko atari ibyawe uvuga ibi ngo nibyo abakire wabivuyeho ninde byanditse he byanditse he ibyo
umunsi wagize ihishurirwa ukamenya uburi we ukamenya agaciro ufite ukamenya ku isi yakuremewe ukamenya ko ibirimo byose ari ibyoherejwe ngo bigutunge uzajya ubitelekomanda ukoresheje itegeko ry'umwuka uvuge ngo ndahari nimuze vuba hatabuze na kimwe mwarandemewe ngo nzabarye mwarandemewe ngo nzabatunge murihe iyo bimenye ko wimenye muhuzwa nabyo iyo umenye gusa icyo waremewe ikindi gituma byarabuze nuko mwaretse inshingano z'icyo Imana yabaremeye noneho nabyo bihita bireka inshingano z'icyo Imana yabiremeye kuri mwe ubundi yari yaravuze nibandamye bakanezeze ibyeze mu isi byose bizabataheho nibanda nabyo bizabata ibanga ni irihe kora icyo Imana yakuremeye kuyiramya amasaha 24 kuyiramya si ukuza hano mu rusengero ngo uririmbe gusa ririmbira hano urya muriro mwari mufita ubagende no mu muhanda ugende uririmba uri inkuru ukora ibikomeye ntawagereranywa nawe uko byose urabirenze iyo kwiririmba mu muhanda hari ugufunga mu nzu yawe ko wakuyemo indirimbo hari itegeko ryakubujije kuririmbira mu nzu yawe reka mbabwire ikindi reka mbabwire igituma ibyiza byinshi biba mu rusengero kurusha iwanyu nuko mu rusengero ariho mujye mukorera iby'Imana yabaremeye kurusha kubikorera iwanyu kubera ko ariho mubikorera usanga ariho hari presence y'Imana kurusha ahandi ni naho abantu basubirizwa Imana igasubiza igatanga n'amasezerano ngahe genda wimura amateraniro ujye uyayora hano igice cyayo kijyana iwawe mu rugo urebe ibizahaba indirimbo hano nimba baririmbye 9 genda mu rugo rwawe uririmbe 7 uko bavuga Imana ubivuge nugera mu kazi wisakuriza abo mukorana ririmbira mu mutima indirimbo zitwa Tehila Tehila ni indirimbo yo ku mutima itumvwa n'uwari we wese ariko inejeje nyirayo akayiririmbira Imana acecetse izo ziremewe mu modoka ziremewe mu iduka ziremewe mu isoko ziremewe mu maofise yose iyo ubikoze uko Imana hose uricara nayo ikicara wagenda nayo ikagenda wamanuka mu isoko Imana ikarema isoko nyabugogo winjira Imana iza yinjira nyabugogo yinjiranye n'abaramya ngira urwegereye ngo isosiso nushaka bamufite nuta umubwire ngo brother cyangwa umubwire ngo grand frère rwose kuko ntandusha habe n'umunota umwe icyo yakoze yantanze ku isi kugira ngo tuzatsimburane kuramya gusa yangejeje ku isi nka kujya Rwanda izi tugeza Ethiopia tugeza Nairobi izivuga ngo ndabazanye ntibavuga ngo ndababyaye nabo nabaha tugeza gusa nk'indege ariko sibo batugira bo turimo kuko narinze mvuka batanze ariko uwanyohereje yaranze akamenya n'imisatsi iri ku mutwe abafite ababyeyi kizabyemeza hari uburyo tutabyumva kandi byoroshe rwose biri logique niba ufite sonde ujya gusenga mugeze mu rugo rw'iyo mufukame musenge muzehe duhane dufukame dusenge nagutanga aravuga ngo mana data wa twese uri hehe uri mu ijuru hanyuma igihungu cye nacegire gute gipfukame kivuge gute data wa twese uri hehe kubera ko utavuze ati muzehe upfukamye aha
iso ntimumusangiye timuri abafurere ntimuri abagenzi bavukana timubyemeje no mwisengesho ko sari umwe ari mu ijuru nuko bimeze ni impamvu zo kugira ngo Imana itazabura abayiramya bituma bamwe baza mbere abandi baza nyuma ikindi yakoze mwisi kugira ngo itazarara nta bayiramije yahise itandukanya isi imigabane bamwe ubu ntibwije mu Rwanda mukanya tugiye kurangiza tuje kuryama nitwinjira mu mashuka Amerika baraba bagize gute baraba byutse kugira ngo bakomereze hahandi twari tugeze yani nubwo twe duhagaritse hari bene data bahita bakomereza aho bananirirwa turaba tugize gute turaba tubyutse dutangire uko mwijuru badahagarika ni nako mwisi badahagarika kuramya Imana muranyumva tuvuge haleluya ibyo muzabimenye tugomba kuba bo turibo ibanga gushaka mu maso y'Imana icya kabiri gusaba imbabazi tukagenda twera icya gatatu gusenga tugashiraho kwisonzesha icya nyuma kiza gifungira byose muba mugeze muri level ya yindi Imana yabaremye ibashaka nukuramye uzarebe n'abantu bajya basubizwa kurusha abandi n'abantu niyo basenga amasengesho yabo abarimo kuramya ku bice 70 30 niko gusaba aja gusenga ukumva ukagira ngo ni umuvugo ntari gusenga mani ikomeye waramye byose isi urayidendeka wambaye icubahiro no gukomera mani imbaraga zawe akazenguruka ku mbaraga n'ubwiza no kwera nibike uriya ntari gusenga ari kuramya yaje gusoza akabona kuvuga ngo nkweretse n'utu tubazo natwo twabaye aha hantu ndatukweretse mu izina rya Yesu dukurweho n'imbaraga zawe automatic imbaraga z'Imana zirakubura apanga abinanga apanga abiki byose bavuza mubifate barabifata ngo arangize aravanga abanzi batugose nimureke turamye Imana batwice turamya cyangwa turebe ko iyi Imana kuko Bibiliya ntizivangira inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo irisohoze ariko Bibiliya ikavangiba hagati y'amashimwe yabayiramya yanabaramya ihagararamo ariko ijambo irarikurikira aha no mureke dukore igikorwa kiyimanurize nimara kuhagera nitabona bari yabanzi baduterane nayo abwira umuyobozi wa worship team aje imbere arayobora arabango turirimbe twese kandi uko ndirimba musubize abwira abayuda aratangira bango ni muhimbaze Uwiteka kuko ari mwiza bose bakikiriza ngo kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose urumva hajemo guhimbaza hajemo n'imbabazi ibikomerezwa bibiri bijye bimanura Imana kuyihimbaza n'imbabazi agahagarara ngo ni muhimbaze Uwiteka kuko ari mwiza iteraniro ryose ngo kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose ngo baririmbe Imana irishima iri mu ijuru birayinanirira haguruka ngihaguruke ibona abanzi babo ngibabone ihamagara Yehoshafati iramubwira kubera ico mukoze nimukomeze muramye ntimuhagarike nanjye ngiye guhangana n'abari abanzi banyu mana yanyu bwirira ukwegereye ngo ntugahagarike kuramya Imana iriyo kipa n'abanzi bawe iramenye ibyo bakorera wowe hagarara gusa uyiheshe icubahiro bakubita inanga bararirimba kuko imbabazi ze zihora witeka ryose kuko ngo babivuge bashiramo na kadanse batangira kudanse barabyina we ngo babyine afandi w'abamowabu imbaru w'abamoni ehe ahita arahindukira
aravuga ati mwe mubarase uwi Moab itaraba ngo ari kuhosa kuri ziriya melodi wo nuwahe uhosa kuri ziyo warese tukabanza tukumva ngo avuge gutyo ahitara murase ngo amurase abanda ati uturasi yafandi nabo barasu wabo ngo babarase bose baratangira ukurikira n'ukurikira bararuha bagera ku wanyuma baramarana abandi bari kugira gute bari kuramya bavuga ngo kuko imbabazi zawe zihoraho iteka ryose abanzi barashira abana b'Imana basigara mu guhimbaza Imana ibahagazemo n'ijuru ryamanutse ntimugahagarike kuramya bizahinduka ubuzima mubikore nijoro mubikore kumanywa kugeza amateka ahindutse ahinduwe n'ibanga ryo ku muba musubiye muco mwaremewe aka kazi kandi kose gakorwa mwisi ni ibiraka byo kuba dutegereje ari ku murimo nyamukuru twaremewe n'ukuramya indi yose ni ibiraka byo gutegererezaho ariko bitangaza gute ngo ibiraka ari byo bigira ari byo bifata umwanya wose hanyuma naho ngo usanga icyo mwaremewe mwarakirese okay ni mukore ibiraka ariko ntibihagarike kuramya ibiraka ni inyuma kuramya ni imbere nibijyanirane bidahagarara ibiraka ni binahagarara kuramya ko bikomeza murebe ku Imana izabavamo murebe ku Imana itazababamo igiye name yijyo banga niho nabwiye umugore wanjye ngo turirimbe gusa turirimbira isi akana kavuka nkagacomeka mikoro ngahitangira uririmbe umwana wacu atangira kuvuga agatangirira kuri haleluya amen bakubagana akubaganisha ama mikoro gusa uwanyuma we yagiye mu rusengero afite no nk'imyaka ibiri kuberajega mu rusengero yapfa kumbona kugatuta imbere iri inyuma gahita tora igiti cyangwa gatora ari giye akunda gutora yinjiye mu rugo ahita tora ikiyiko abonye ikiyiko wabona ari mikoro akamutangira ngo Yesu ngo haleluya ngo Yesu he iwe habonye abantu azi ko ari kuvuga za haleluya gusa umunsi umwe yinjira mu kabare k'abayobozi kabaga munsi yaho twabaga muri etage etage dufatanye yari mu kabare hari ahantu h'umuyobozi umuntu mukuru cyane mu ngabo yari umujenerali afite akabare kari kari aho ngaho benshi babaga bara none karatoroka karasohoka ntitwamenye aho kagiye kurya gasotse umuryango wose bari bawukinguye urangiza abantu bose muri jardin ngo barangize ibabona ngo iteraniro ryabaye gahita kinjirayo mu rugi wacu yabonaga twicaye twese agahita afata ikiyiko agahita yurira imeza akabona ko ari podium agatangira ngo haleluya ngo mvuga utayisubiza akagukubita cya kiyiko mu mutwe ageze mu kabare k'abayobozi ahita yurira imeza yuzuyeho za musteri ibiyoga cyari igihungu kibyibushe kimeze ukuntu abantu bose ubona umuntu weza agashaka kugifata ahita yurira imeza iriho za musteri inzoga zirunza aho ngaho z'abayobozi ahita yurira imeza ngo agereho naho yaje yitwaje ikiyiko ngo agere ku meza ngo haleluya ngo vuga amene bose bagira gutya ntibaza ayo makuru kujya batangaye akumva ikiyiko mu mutwe ngo po akamva ngo haleluya bikine baraseka kavuyo karaba n'abaririya baraza bose baramuzenguruka arasara gusa we arakomeza agira ibintu udasubije akaja gukubita twamenya amakuru y'ibyabaye ariko bamutugaruriye mu kagoroba kasamoya kuko yagiye saa 12 samoya tubona bamugaruye abakozi bo muri ako kabare n'ibishati nani bari bambaye zo mu kabare tubona nibo bamuzanye babiri umwe aje muteruye undi aje yikoreye amafanta batanze ngo yimuvuga butumwa amafanta baramutwaje tubona barinje tubaze byagenze gute baratubwira ati ibintu byabaye bitangaza ati uyu mwana yaje hariya mu kabare yurira imeza ati ibintu yakoze ntabyo tuzi ati abantu baratangara baraseka baruma ati nibo bamuguriye rero amafanta amwe yananiye kuzana none muzu ngo batangare batoke ntayo ni fanta yabavuga butumwe nta kundi
byagezaho babaga bazasigara bayo bakazasigara babwira abakozi ngo ariko ntimuje kuzana cyacana kikagaruka hano gusa ngo kibasetse tu bene urumva nibyo bintu azamukanye uko bakura bahise bakura bose arabaririmbye babandi babahanga baririmba ubu muracumva ndirimba narabisiro kiririmba bahari narabiretse kuko barandenze ntarwandareka nyine bene kubera iki nuko nabwiye toke namenye ko aricyo twaremereka aricyo dukora ibibindi bindi bindi ngo turasaba saba no tuyiramye gusa turebe bizakurikira kuva ico gihe niho amateka nabonye ahinduka mu muryango imana ikora nta uvunitse nta ugize gute mbese muyihesha icubahiro mukayiramya ibindi utitaye ngo ukabona gusa ibintu kiragenda ikora gusa mwakoze igikorwa cyiza uyu mugoroba munyemerere ariko imana irakabaho reka nsoreze kuri iri jambo nsenge nkunda gukurikira amateka ya bibiliya nkamenya n'ibihe oke bibiliya ifite bibiliya igira imvugo zibiri hari uko byanditswe hari n'ibihishwe mu byanditswe nkunda gukurikirana ngo menye ibihishwe mu byanditswe n'ibiki rero bigatuma nkurikirana amateka y'ibintu byinshi bya bibiliya nashatse ibintu bitandatu nimba atari birindwi byatumye Balamu ananirwa kuvuma Abisiraheli muri ibyo bintu maze kubikurikira ndatangara kimwe gusa nicyo ngiye kuvuga barakabwira kuki utabavuma nakubakiye podiyumu ndende nkabaga ibimasa nkaguha ibintu byose byakugendeye gute aravuga ngo icyatumye reka mvuge tubiri icyatumye nanirwa icya mbere imana yabo iryamye muri bo hagati irahari ibatuyemo niyo mpamvu nananiwe aramwambwira ngo none se kuko nakubakiye podiyumu iriya mu majyepfo kubera ko utabavumye aravuga ngo nasanze bari ari ubwoko buzi kuvugiriza imana yaba impundu mu gihe cyose bakivuza impundu nta wabavuma ngo bizashoboke bakivugiriza imana yaba impundu kuyivugiriza impundu byarayimuye iza kubaturamo nicyo gituma yavuze ngo nayitegereje mbona ifite amaboko nk'ay'imbogo iri guhaguruka igahaguruka nk'intare ninde yabahangara ibaryamyemo nimuvuge ngo haleluya mana yayo kuvugiriza imana impundu bigatuma umukonikoni n'umuntu uvuma ibihugu bikavumwa ananirwa kuvuma ubwoko busenga muhaguruke tuvuze impundu oh yesu we nahagurutse tuvuze impundu ndashaka ko byukuri dukora igikorwa rwose cya gihanozi niba hari ibyo wasengeye bikanga nabo barasenze ntibyakunze barayishatse nticyatumye basubizwa kugeza bageze bava ngo duhagarike ibindi tuyiramye gusa nituyiririmbira tukayihesha icyubahiro turebe ibivamo ntibabikoze abanzi bagashira icyo gusa mbabwira ikindi Yeriko bayizengurutse kangahe karindwi karimo inshuro cumi n'eshatu sibyo iminsi itandatu rimwe rimwe umunsi wa karindwi inshuro zingahe zirindwi zibaye karindwi iteranyaho gatandatu cumi na gatatu bazengurutse inshuro zitandatu Yeriko habe no kubaragara ngo babone ko hari akantu kasadutse ntakajeho umunsi wa karindwi bakora turu ya mbere turu ya kabiri ya gatatu ya kane ya gatanu Yeriko itaranahengama gato ngo bavuge ati yeme mwihangane dore yari igororotse tuduro gutya bageze inshuro ya cumi na kabiri
yari kwiye byose yari kiracahagaze nimunyemerere nonoho turi ya 13 ndavuza turavuza amahembe tuvuza karuru tuvuza ibiki tugira gute iriya yari yakiteyo kuramya dusoreze mu kuramya duheshima n'icyubahiro nitubikora turebe bavugisha karuru bavuza amahembe bavuza iki ngo baje kugeza hagati batarabisoza ngo bahindukire yari kishyira hashaka nicyo cyonyine ndabara gatatu turavuza akaruru ko gutsinda umumaze iminsi musenga yariko mwarayizengurutse iracyagororotse waragerageje ikirwaro cumva gihari waragerageje ikibazo mu rugo kiracyari ikibazo waragerageje iwanyu biracyatubiranuka ariko mwaramije imana uyu mugo kwari uwo kuramya reka dukore n'icyo naco niryo sengesho nsenga ntarindi rwose yariko turayihirika mu buryo kuramya imana tuyihesha icubahiro mu majwi y'amashi ibikibe n'ibi icya kabiri turi bukore muri acte prophétique n'ibyuma bibe biriho sawa aha ikindi nshaka gukora we ndabikora nk'umuhanuzi byagihanuzi njye impano zose imana yarazimpaye ndabikora byagihanuzi rwose kubera iki benshi ibyari byanyu mwarabibuze ibyari bibakwiriye ntabyo mwabonye aho mwari kuba mwarageze ntimuzi icyababujije icyo kintu cyatumye utagera aho wari kugera rero benshi mukaba n'ubu mwarahahamuwe ngo shitani yabihagazemo shitani yagize gute beno ndashaka kubereka ko satani ntawuriho nta n'imbaraga agira tugomba kumukubita hasi ikibyerekana ni iki nimba satani ahari ari umugabo akubuze gukora icyo ngiye kuvuga turavuza akaruru k'insinzi yariko tuyikubite hasi nimba urwaye nimba ari ikihe kibazo ufite wumve uburyo kigomba kugenda icya kabiri umuntu wese yari kiguye buri wese yarirutse imbere ye hari inzira unanigwa kwiruka bivuge ko yari ko ye yamufunze ariko umuntu wese yaranje abone inzira ituma yiruka akagenda muri uko kwiruka murashyiramo ibyuma niba ari igisiriva kibahura gishyiramo muri ubwo buryo mu izina rya Yesu hanyuma reka mbwire satani nimba ari umugabo ngahe naze akubuze kuvuga akubuze kuva aho uhagaze nuhava bikemera ngo mane ndababwira ati mu ijoro n'abasenzi ndababwira ati turahaguze mu izina nta wundi uzahagura atari twe mu byandike nimubona hari undi uhaguze tamani izaba iriho dukora acte prophétique dushinga imbago mu ijoro turashinga mare umugore wari mu gitaramo fata impapuro ube nyiri butaka dusinyane njye nawe nanjye ndashaka ibipapuro ndabipasagura mbihindura amafaranga mbiguhe nawe umpeze izo nzandiko turaba tuguze burundu ku cyumweru ngeze mu rusengero ndavuga ati aha twaraye tuhaguze byara induru ziravuga abandi impundu we bazi nyine ngo yatanzwe hehe byakozwe mu isi y'umwuka hasigaye ko bigaragara mu y'ubutaka ifatika kandi ibyo nibyo Yesu akora Yesu yaravuze ngo nimusenga mwizere ko muhawe hanyuma muzagira gute habanza guhabwa hagasubira kubona guhabwa ni mu mwuka kubona nayo maso y'ikinyarwanda yes sema haleluya haleluya tugiye kubara gatatu ndavuze ngo rimwe yes Lela mfonega rakaya Lela mfo ndabaze ngo kabiri Lela mfo akaya rika mfonega ndabaze gatatu I
Wana wa tuzamuye Ebenezer Ebenezer Wana wa